toutes les radios locales, à toutes les télés, au lieu de mettre Lil Baby ou Da Baby, mettez les artistes locaux, essayez de les mettre en avant pour essayer de leur offrir une chance. nubwo ameje muri press conference ngavana na kimwe numvishije. Va. Irène, tu vas bien? Ça serait très bien. Tu vas bien? Oui. Ok, tu vas bien. C'est bien. C'est bien, c'est bien. La fouine est là. C'est bien. La fouine, c'est bien. La fouine yavuze ngo kimbo tumwe yatanze aha rubyiruko. Mu byo nageze yavuze. Ariko mu byo wahemutse ibintu tuvuga sibe turi uyu mugabo yahemutse. Wajije ikibazo kiri muri Riderman tumuburirwa irengero. hoya Riderman yari hano hafi twicaranye. Johnny, comment ça va? Comment ça va? Ça va yikiza. Oui? Ça va yiki. Est-ce que tu ne parles pas le français? nubwo ameje muri press conference ngavana na kimwe numvishije. Ntabwo nabyumvaga ngera Tu nicaye. as vu la fouine là? Barasa ko ari kungora. Est-ce que Chris Easy, comment ça va? Irène, tu vas bien? Ça serait très bien. Tu vas bien? Oui. Ok, tu vas bien. C'est bien. C'est bien, c'est bien. La fouine est là. C'est bien. La fouine, c'est bien. Ubu je muri press conference. Ibintu ntabwo mwabyumvaga. Cyo nakunze cyo harimo usobanura icyongereza naho ubundi hari gupfa umuntu. Hano hari gupfa umuntu. La fouine yavuze ngo kimbo tumwe yatanze aha rubyiruko. Mu byo nageze yavuze. Ariko mu byo ubutumwa la fouine agereye urubyiruko. Oya mu byo yavuze nubishe ko hari icyo nubishe basobanura yavuze ko yishimiye ko ari mu Rwanda. Ni icyo nashije kumva nageze yamaze kuvuga. Akira bigoranye. Niyo mpamvu nabonye tubonye mbona mu nama bambara abantu ku buryo ibintu biri kuvuga bakora translation we ukabyumva mu rundi rurimi. Nta twari duhari rero. Niyo mpamvu natinze mbishaka. Ahangaha twakoreye aho. Mwakuriye gute? Twasokoze uko byo. Mu kamera wahira gahinduka. Uzi ko ufite agahinda kuza mu nama ukagenda arakirumvisha. Gusa kirajya gihari. Harimo abaji bashaka mu cyongereza. Nabwo gake. Nawe ubundi hano mwene muntu yari guseba. By the way, ugiye kujya kuri stage imwe na Rafuine. Icyo ni ikintu njyango cyane abazanye hano nubwo mbona namwe maje kwatendinga nta bitekerezo byanyu twadukeneye kumva cyane cyane. Okay, nta kibazo murakoze. Kanabitangaga mu filime cyumvikana hano. Ariko turi mu Rwanda burya turi mu Rwanda kandi ikiza nuko nta gitekerezo bambajije ariko bakimazana kugitanga. Muke kirimi mu cyongereza ariko cyongereza cyangwa ikinyarwanda. Indi myanga zose zirakoreshwa. Kuki tubavuga ikinyarwanda se ubundi kandi turi iwacu. Uzi ko dusohotse nta muntu uvuze igihe birambabaje. Dusohotse nta muntu n'umwe ufashije mu gavuga ikinyarwanda. Kubera iki se? Kuki batavuze mu kinyarwanda? Ngo umusemuzi wabo basemurira babwiye mu nacyo bari ikibazo rega turi mu Rwanda bacu mu Rwanda. Gabasi gerageza utumira abantu b'abanyarwanda bari buze mu gitaramo. Mu kihe kirimi se? Mu kinyarwanda nese ko babyana bigoranye. Ngo turaba okay, bantu mwese Tuzajya mu nkunda. abantu mutumvisha ibintu bamaze kuvuga. Nyamuna abantu batumvishije ibyavugiwe hano harimo ba runaka twari twicaranye muratumiwe mwese badutumira twa muri Car Free Zone kuresha Kubisakoza ngo kuri eshatu. Kirana ngo kigo bimeze nk'uri kuvuga amatangazo ngo kuri eshatu muratumiwe ngo nimuzacike hazaba hari nabonaga Rafuine ari kuvuga ukagezunguza umutwe ngo ya nagumva yema ndi kumedita baramvuga nti kabisa nene sa ako bahitaga babisemura mu cyongereza ngatambyumva ni yes nakomaga uri amashyi maze kumva icyongereza. Urumva njye ikintu cyanshobeye natwe tuzi igifaransa akora avuga France. Twe tuzi igifaransa akora avuga France. Avuga France. Kandi wozi ngenzi igifaransa. Icyacu rizavurema ubu ntabwo ijambo vurema ntabwo aryumva ntabwo ari vurema hajyamo akantu kama vraiment cyaje numva ko wigenje burya bari kuvuga ndi kukura mu maso ndi kora kuntu kubireba nakora iki ikuntu abasane bose na papa cyongeri ama image mfite hano papa cyangwe ntabyo yarakaye nawe kamano no bamuhamagaye asaba mikoro bari kuvuga amazina ye gusa
gusa umuntu wamusohoye Riderman uzamuhaye message arakingo ngiye kubaza ikibazo kandi uri busubize umusaza ataburirwa irengero yahise Riderman aburirwa irengero muri sale turamubura ngira ngo video mwayifashe bamushatse baramubura bashatse Riderman kandi yaricaye hafi yacu Erakebaje ikibazo ngo ndakibaza umuhanzi wo munyarwanda nyine ngo byubuze nawavuga yo kuma message gumusagiye kubaza boro kandi niyingiye umusaza aburirwa irengero neza tuvuga sagiye he Riderman kandi Riderman marazi igifaransa afite n'indirimbo nyinshi zo mu gifaransa nuko atarahari ariko ntabwo nzajya kuvuga ngo munaza ururimi cyese n'ubishamo ko ruvuga rega indirimbo turazandikirwa ntabwo hano bavugaga France abantu bandika indimi kandi ikindi kimwe kibaho we yakunda ururimi uba uruzi kurwandika kuri chat ahubwo kuruvuga umusa ushaka nk'ubu ngubu English iri mu mutwe wanjye ibingana nka gutya ariko iyo ngiye kuyivuga ntabwo byari byoroshye by the way nubwo ahanini ubutumwa bwari bugenewe abumva izo ndimi ariko abafana bari buze mu bitaramo byayo ntabwo bose ntabwo bakeneye kugira ngo bumve izo ndimi muri uyu muziki ntabwo ugira limite imiziki myinshi twumva twanayikunda ngo tuzi n'ibintu baririmba wigero za hafi nkabira ngo bya buga tuzimo gololo byonyine buga sinzi ni ibiki reba Rampadina wakunze kera Rampadina n'ubu sinzi ngo ni ibiki baririmbaga ariko yarandyoheraga rero muziki abantu bakunda umuziki muze kuza muziki uryoshye harashya ibyo rurimi ntabwo bitureba dukeneye kumva ibintu bimeze neza kandi biba biryoshye ariko dance y'abana bari hano bize neza bazi n'igifaransa we baranahari cyane n'abatakizi baze kuza kuko n'ubundi urumva France ntabwo ibe yiganje yonyine harimo n'inana ese ngubu kuri manager mwiza wa Chris Easy nta kuntu wakegera nka Rafuine ukamusabira korabo umuhanzi wawe niyo mahirwe gatuma abantu baza mu Rwanda hariho nibutse wayisabye yawe kumusaba nkubaza iyo ukoze korabo n'umuntu wo hanze ya danger ukakuvuna ukayitaho imbaraga zawe ukayipromotinga hano iwanyu we iwabo akanagisiba cyo mujya mukibaza mana wisa wumva ko ari bubisibe ndenda shanye nkwereka impamvu zino korabo kesho bwo tujya tuzuhubukira banza nanga wa convince dufite 12 miliyoni z'abanyarwanda ntabwo uraba convince ukeneye tujya kuba international nahanga haro kandi nturayifata ngo yemeze ukeneye gusimbuka kujya muri international gushaka yiki waba rero ukaba convince ariko yabara amahirwe meza niyo mva babazanye hano nyine bibigenze neza byakunda pe nuko mutambara imbaraga ngiye kubitaho zakora izindi projet eshanu za easy kandi za fresh akakuvuga ati mumureka twivugana in person mbanze nje abantu bakonvenke hano azaze ubwo mbwira tumusandu bano bya bintu byakunda anabyumva utarimo kumwinjiza swa mungane uyu nguyu nabonye nta n'umuhanzi nyawo umunyarwanda n'umwe azi nawe mubanze ntawe kabisa umusabanza abantu bahanga dufite ubundi benshi bakonvenke neza bemere gukora ibintu byiza nibwo asigatera intambwe ijya hanze bose mutujya hanze nanga twakutwemeza sa 12 miliyoni zonyine wazi convince abantu bumva ikinyarwanda ukuntu bangana ariko ikintu nabonye nubwo namwe mwari mwicayemo hano mwasaga naho muri abashyitsi ibigi cyo tubikora press conference kiri korana kimwe no gutanga itangazo ngo itangazamakuru ryose ribivugeho bishouting nta kintu cyo gikurikiye hano musanga twaje kuririmba umuhanzi avugira twari iki bubyibuke reba neza twari iki show ni yacu twaratumye ngo performing banye gutegura show bari kuri pana narabashyitsi namwe ndakibajije nanjye ubundi hano twari iki icyo kibazo twagumye kukimenya twari iki ntacyo Rukuru isa ntungura ukuntu nabyukije iz'ubuzindura ngo tujye muri press conference yibajije icyamuzanye cyamuyobeye ako twakigezemo kuko amashuri yose bugiye hanze tujya baza manager aho yakuzaniye ikintu ko kubyuka bashyizemo rero ngo banguka ngo tujyemo ariko njyewe bari banansobanuriye press conference purpose yayo ni yayindi nuko n'umuntu utarize uko ibintu bigiye kuba abona ko kuri YouTube biriho abona kuri televiziyo y'u Rwanda abona ahantu hose oya rega ko natwe dufite abafana bacu dufite n'imbuga zacu indimo zarafunze ebyiri n'izi amazina y'indimbo zarafunze genda zizi hari La Monde hari ngabaza usenje zandese badara zarafunze bande ndazizi ebyiri cyasa nakubesha n'izitanaza uya ndazizi mbwira hari Le Monde hari abazaza barazizi wikiruki uretse bashaka n'uri ngo dutwike
burya ko ntabyo nzi ibintu nabyo bibese ako ndabizi ko utayizi ariko yizi nta n'izo nzi njyewe ariko hari n'izitarasohoka nta n'izo nzi ariko inana urayizi nzi amavasi yayo yose Inana yo urayizi. ngabona muvugisha umubazi tu peux parler le français Non, ça va. ok Concentre-toi sur les artistes. c'est un artiste rwandais ça s'appelle Chris Easy Je sais très bien. tu sais Bien sûr. les chansons de lui Pas beaucoup. Bon, j'ai pas les titres. même une Je. J'ai pas les titres. pas le titre tu sais les mélodies seulement Ouais. Mais tu peux aussi chanter. buryo mazana melody wese aravuga ngo ntagazama ngo nazize ko ntagaze titiri mbese ubwazi melody byibuze reka uyu muji yakorera hano umuji yakorera hano ariko ibi bintu bigomba kutwereka ko dufite akazi kenshi cyane kandi gakomeye karahari kenshi cyane kabisa karahari kenshi njye ndi kwitekereza nkavuga ni kandi ubu we kutamenya aba ari ikibazo kutabimenya ariko ugasanga nyine hari ibintu byacu hano bigarukiraho gusa niho turi nyine tu urabona nkanjye nka biriya bintu bya collabo wari ukomojeho ntabwo Chrisizana ari ubu ngubu ari uwo kujya kuri level yo gukorana ndibona arafunze kuko hari abantu nyine nkeneye inaha ntarabona tu ni urugendo rero ni process ntabwo byatuma tugira biracyaza great reka nanabisoreza hano mujye kwitegura kuza mu gitaramo arya ni ikirikiro uyu munsi gusa hagati reka nshimire bano bantu bateguye bino bintu bakoze akantu keza kubera ko gushyira ikiganiro cyose mu cyongereza n'igifaransa byashyira itangazamakuru riribaza bikeya umusa nabonye ko abanyamakuru bacu rwose ku kintu cy'indimi habaje abantu bane hari abanyamakuru 63 oya sinawikabye 63 hano hari imvura y'itangazamakuru bari kubaza ute ariko icyo bakoreye 63 icyo bakoreye bashyize mu rurimi na talking bamubaze umusa wasanga impamvu ariko nayo bazara mufiteho nese ko ari mwe mama audience kamwereka urugero no bahaye ngabaze yaje ngo icabimukira rero umunyapolitike yasota fasha umuntu aje muri show mugize ngase ngabimukira bazi Burayi ariko yuma yarafite rezo urumva Rafine nawe numwimukira rega numwimukira nawe niwo muri Algeria yagiye kuba mu Faransa rero urumva ari concerne kuri ibyo bintu nawe ariko yagoranye base bazigiye shori butangirire ngiri burangirira akarekera aho ngaho none wagerageje kubaza abajiri icyabimukira ubu munyamakuru urabizi ko atari umugongomani baje ikibitera aho ugiye kugorana atuma raki andakarira yakise se yabajije ese baje cyo akashya muri Riderman agatatu mu musaza mura urumva nyine audience y'inaha ikurikirana abahanzi bayo cyane niyo mpamvu yifuza ko na Riderman byubuza vuba niyo mpamvu kubaza Rafine nta kinini cyajyanye by the way iyi show iramara iminsi 4 babo dufite akazi kenshi katoroshye iminsi 4 abantu tubazunguza ntabwo byoroshye cyane so rero katujye mu kazi tujye mu kazi ubukongera kuvugana kuri mikrofone honye akaje nkeneye kwiga agafaransa ngenda akunda kazi man ngenzi dusoze rero reka dusoze ngenzi French nkeya ifite ikimariye ntabwo nyine French kujya kuvuga mu itangazamakuru yo kujya kuvuga ahantu hose iyo nzi nifite icyo imariye nk'igihe cy'ubwo yakumarira iki nko guhaha online iyo French nkeya iri basic ndayizi urumva French akazi nkora ndayizi ngewe igifaransa mvuga cyanjye ntabwo nyine ngo zambe intyoza uretse ubona nasubiye filime yo mu gifaransa yayisobanuye nawe nyine ngo zambe intyoza mvuga igifaransa cyinshi cyane imbere y'abantu reka oya mana kuba uzi ururimi hakona icyo tanye kuba uri fluent mu rurimi ruvuga cyane byo kuba intyoza oya nge mu gifaransa ntabwo ndi intyoza ariko mu gifaransa nzi kiramfasha mu kazi kanjye ka buri munsi yego rata nge nzi France ntabwo nzi France ari unambye ati ukuntu abana bagabo bica ikinyarwanda iyo baje nanjye nindura nzanica igifaransa cyabo ariko ngewe none ko bivuga nge mvuga France rwose bashaka karakara nta byo gushyiramo ha ho zose ndahari ho nshyiramo la bonjour ushaka karakara
none usha ukuntu iyo babivuze bamva ngo bishimishije ariko uzareba uvuga like français nabi baragutuka iyo babivuzeho iyo bavuze ikinyarwanda bakakica turishima ngo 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 umuzungu uzi ikinyarwanda urumva ngo uriyo mwirabura ngo uzi France nyamara at the end of the day ubanza tutikunda tujya tubitekereza ibi singaho magana ziko yiza afite n'agahinda none se yanabaje tugute batoda press conference iri mu ndimi z'amahanga gusa ikibazo man ni ikibazo ariko nibyo dukeneye gusirimuka izo ndimi nazo ese gusirimuka no kuvuza indimi gusa yako mujye mumbwira ubusirimu no kuvuga igifaransa no kuvuga icyongereza ubu nyine ntegereje mbone bwa uploading ikiganiro kuri YouTube kirimo zino ndimi views enye ubu murakora titles ndababanza aho nshyireho abandi nyuma yese uziko nsetsa nimwiru iki kiganiro cyane nicyo kibanza kuri ibi bitari singuriya Lucky vayo hano tugushinja icyaha Lucky wahemutse tumutume ikiganiro yego burya nta kibazo wahemutse ibintu tuvuga se bituri uyu mugabo yahemutse wajije ikibazo kiri muri Riderman utumuburirwa irengero hoya Riderman yari hano hafi twicaranye bambwiye hoya ntabwo yarahari urumva Judo yahise anyereka message ahubwo amusaba imbabazi yuko yagiye yarafite kandi karakarega namwe muri gukora amafaranga menshi akubundi umugabo amukuye mu nama itaraganye umva ibibazo ibi bintu iyo Reven taza ko yarabitekereje ngo abahanzi ba Ketini namba ibazo umusoro twari kuba duhomba aba niga usiko bakoreye concert ni hesheshatu ku munsi mu cyumweru mu minsi 2 y'cyumweru bakoze concert zingahe enye ibaza nta tini namba ufite ikibazo kiri hano ikibazo kiri hano ari abahanzi b'abanyarwanda bari baje muri press conference sibyo kandi b'abanyarwanda byumve neza abanyarwanda bafite na stage muri ibi bitaramo ariko bamwe bagiye ngo batumije ibintu bababwiye kuko bavuga ngo irurimi inaka indimi rimwe ntabwo ari rumwe aya n'icyongereza icyo sinacemera reka nkubwize ukuri ni izina ry'Imana tanga ubutumwa duhereye kuri Easy so mubona hano nta rurimi atu oya ibi bintu tubivuge tuba byumva yendekera baretse ugiye kuri umuvugira baretse kumva ururimi n'ikintu kimwe no kurusobanukirwa ni ikindi gusa ngiye numva igishinwa bakora gusobanukirwa mbana byumvishije tu hari akantu bajya bavuga ngo knowing language and knowing about language Sironge abantu twaturi ahangaha icyo kibazo cyavutse nicyo kibazo cyavutse babajije ikibazo uvugamo Riderman ahita abura ariko Riderman bambwiye ko atarahari ntabwo yavuze ko hari ikibazo cya oya mupapa ntabwo namuhereza umupapa ntabwo yagiye kubera ikibazo cyane yari afite akandi kadira arigendera none sasa hajemo akabazo kandi kazamo izina Okama bamupresente tazana mikoro reba yadeshuye umuntu asajye ajya munsi mu ntebe ugaragara abarira amahasi icyo kintu kigira umunwa ubu koko utuvugisha ukuri kuzana Rafine mu Rwanda frankly speaking yego ni byiza kubera ko no audience ikeneye gufidingwa yumva indimi ikunda n'indirimbo z'abafaransa ikunda n'indirimbo zo hanze bimari icyo ubundi abahanzi bacu kuzana Rafine ega buriya hari ibintu abantu bategura batareba umuntu hari ibintu abantu bategura bareba igihugu bareba inzu urimo kuzana Rafine bishobora kutagirira icyo bimarira Easy bishobora kutagira icyo bimarira Riderman cyangwa se Okama bari hano cyangwa se Bwiza cyangwa undi muhanzi wenda uri kuri ya post ariko buriya ku gihugu hari icyo bimara ni nko kuvuga ngo kuba Cogamo yaraje ati n'abahanzi twabonye mu nama hari icyo byamaze kandi abahanzi bo bakoze inama zabo ku ma stage bo barazirangije amafaranga barayinjije so urumva rero kuzana Rafine ushobora gusanga wenda ntacyo ibintu bigiye kumarira Lucky cyangwa se Giti cyangwa se Easy cyangwa Irene ariko ejo n'ejo bundi hari icyo byongera ku gaciro k'igihugu ku gaciro ndetse n'akaba bahanzi bari kumwe nabo kuri stage kubera ko buriya reka nkubwire icyo uko waba umeze kose ndabivuze icyo waba uri cyo cyose niba warakoze hit 800 ntabwo ushobora kuza mu Rwanda ngo ukore stage yawe wenyine n'ababitegura barabizi uko byagenda kose ntushobora kuza mu Rwanda ngo ukore stage yawe wenyine ngo bantu bagende kandi mbere byarabaga niyo mubwira ngo uyu munsi hari respect itangiye kuza ariko iyo respect
yahereye kuri aba baji yahereye kuri aba bahanzi nibo bihaye respect ubundi bashobora no kubwira ngo ni platform ngo giti ngo Rafuina azaba ari hari ariko ubu nta bya platform bro muravugana telefone irambona ninjye hari irabara nta ngizi ko ari platform so iyo bakwishyuye hari icyo byongera ariko no kuzana Rafuina cyangwa kuzana n'aba bantu wabonye pano yari iri hariya ni abantu b'aba legend ushobora no gusanga muri twebwe bana ushobora no gusanga nta muntu uzi indirimbo zabo eshanu ariko eshanu uvuze nyinshi ariko Rafuina zo ni nyinshi abantu barazizi ariko nka fast nk'uyu wita Fast Jackson wikirushya urumva ushobora gusanga n'indirimbo y'ebyiri ariko hari generation ziba zizizi noneho tureke niyo generation noneho aho yaturutse hari uburyo bamufata hari n'abantu babo bari hano hari nk'ubu ngubu niba uzanye abahanzi bo muri Amerika hari uburyo bavuga ngo uyu muntu tumuzeho gutya baba bafite profile bro baba abantu barenze akaza hano igihugu buriya kiba kizamuye brand igihugu kiba kiri kuzamuka noneho tureke n'icyo uyu munsi ashobora kuza tukajya muri Garadina umuhanzi ashobora kuba atarahura na Easy cyangwa na Giti ariko kubera ko bafite iyo Garadina n'abahanzi bose muri rusange araza kumubona wamwirengagiza ariko urawa mubonye nta kibazo kuko hari ibintu bibiri hari ukumenya umuntu ukanamwirengagiza ariko nibikuraho kutamuzi urumva rero ntabwo utuvuga ngo Rafuina ko wamuzanye ngo nguzikora bagiye gukorana na Easy nguzi ibintu tugiye gukora hoya ahubwo hari ikintu byo barayicana pfusha rero wa mugabo umva koramo umva hari akantu bajya bavuga ngo koramo umva rutantamboga nta kintu kitagira akamaro wa mugabo byihorera urumva uyu munsi kuba ndishura ngo muganda ko arakuze urumva koramo wumve rutantamboga kuba uyu munsi Easy yakwicarana ntihagire ikintu avuga man protocol yonyine bamuhaye bakamwereka aho yicara atandukanye n'umuntu udahari wabyirengagiza wabyemera baratandukanye urumva ubwo rero ikintu gihari ni kimwe kuba uriya muvandimwe ashobora kuza hano hari icyo byongera ku gihugu ariko hari n'icyo byongera kuri industry yacu kubera ko uyu munsi umuntu uzaza kumureba ntabwo azaza kureba Rafuina gusa azaza kureba n'aba baji si twabibonye se muri arena ko ibintu bisigaye biba kuri social media urabyanga ariko ntiwabyanga mugabo none se mu gihe dari kumamagara ubona nyine bete gatoya mu bintu Rafuina yavuze ko yabaye interesse bamubwiye n'amateka y'u Rwanda ukuntu rwiyubatse vuba avuga ko anakunda no kumva u Rwanda yakeneye no kugira ngo hamenyere ko ibintu bimeze ndetse mu kibazo bamubajije umubaza ubutumwa agenera abapeti abo nita abapeti young generation aravuga ati nanjye narihirinze kugira ngo mbuye umuntu ndiwe ati byari byarananze mfite akazi nkora 3 ku munsi ariko muza gukurikira imiziki biza gukunda yavuze ikintu tujya twirengagiza ariko nicaye hariya ndagikurikira nsanga niko kuri ntabwo ushobora gutungwa n'umuziki gusa avuze ati njye nakoraga akazi ahantu hatatu nari mfite akazi ahantu hatatu najyaga kuri petrol station nkakora nkahita njya muri ayimata nkakora nkahita ahandi nkakora bivuze ngo umuziki we ntabwo yawufataga nk'ikintu gishobora kandi ari mu Bufaransa uruva avuga ati umuziki nawufataga nk'ikintu kindimo cyanjye anytime ningira ubuzima bwiza ndagikora bivuze ngo iki rero uyu munsi ushobora kuba warahira ugakora umuziki ariko reka nkubwire umuziki ni passion nta muntu wisunika okay urabyihiringa izashobora kubyihiringa ariko iyo bitamuri mara hanagera akahita bihagarika so niyo mpamvu rero uyu munsi dukeneye n'abandi bantu uyu munsi mandi dufite abahanzi benshi nkuko yabivuze Afrika ifite abaraperi benshi Afrika ifite abahanzi benshi so dukeneye no kugira babahanzi uyu munsi ushobora kurwara umutwe turi hano akahita akubwira ati Lucky impamvu urwaye umutwe nuko twavuze cyane cyangwa twe turi ahantu hashyushye cyangwa ushobora kuba ufite ikibazo cy'igifu akaba ari doctor uyu munsi ikintu ndi gushima Imana nuko u Rwanda ruri kugenda rwunguka abahanzi biza udashobora kugira ubwoba bro ushobora kumufatwa mutereka ari ukavuga ati ingwara za kuvuga ikintu so bivuze iki rero uko ugenda ujya mu kintu ntabwo gishobora gukuraho ko ugomba gukora ikindi kintu hari business tugomba kwiga uyu munsi Easy ni umuhanzi ariko se ayo mafaranga ari kugira araza kuyakoresha iki acuruza n'imyenda nta muntu mani i Kigali noneho oya umva nyine bivuze nawe rero acuruza imyenda afite brand yawe umuzunguzayi imyenda afite brand y'imyenda arayicuruza urumva rero ntabwo ushobora gukora ikintu kimwe twige ngo kuvuga ngo iki kintu niba gikunze Imana yishizemo mu gishobora wenda kiri kugenda neza tekereza ikindi kintu kitariho urema ku buryo ejo nejo bundi kino kiranga ukajya hano nibyo yavuze hariya dukeneye nyine kuba uri umuhanzi ariko ukaba uri umuhanzi udafite ubwoba bw'uko abantu ngo ntabwo bamuhaye konseri ngo nta mafaranga afite nubwo aracyabona ko wahemutse uzi ko yajyaga Riderman yaricaye iruhande rwanjye aze Junior we yavuze iki yaricaye iruhande rwanjye urumva bari no kumuvugira niba buze umupapa wenda ari guhaguruka akamuvugira Riderman waje ikibazo kiri personal
kiri pasono nuko ari bisubiza atacari rukanga kanegendere mwana kandi Riderman azi igifaransa n'icyongereza arakizi Irene none se imeze bite nta kuntu bimeze wahemutse system yabiryo gabese nk'abashirishira cunga ariko bari tuvuge no ku bantu nyine abafatanyabikorwa nyine baba bagomba no kuduha amafaranga afatika ko u Rwanda aho rugeze niba u Rwanda rugeze kuri coga mu kwakira coga mwana umuhanzi wo mu Rwanda nawe yabonye agaciro kuko niba prime minister w'Ubwongereza agera ku kibuga akagira gutya ngo bivuze ngo ibyo yabonye byose biri ku rundi rwego umuhanzi rero ntabwo akiri kuri miliyoni bro bashaka uburyo bahindura staff mu kanya bakayikata hoya ariko ibyo nabyo ni ikibazo ngo byanabonetse byanabonetse mwana ngerekanye kandi si mumye ko Rafino amukora ibyo bintu hoya arafuye yamaze kuhagera kandi afata indege diru yarajya basanga abana bemukora aho nawe wize koko wakura umuntu i Paris we turefera urayizi niyo muririmbiye ngo umuziki warambabaje kuko Rafuni yanabivuze ati niba mushaka ko abahanzi banyu batera imbere mubashyigikire before local stations local audience n'abantu bahanga at least ngenda shima ko uyu munsi wenda bitangiye guhinduka abantu batangiye kumva agaciro k'umuhanzi wacu kubera ko iyo ubishaka mani iyi interview bari kwifata kujya gushaka izindi to ariko wavuze ati barimo abanyarwanda tuneye ko of course icyo ni ikikwereka ngo bitangiye kuhera iwacu kuko uyu munsi niba ize ahagaze hano Junior nje nanjye turi hano nawe uri hano bivuze ngo ni agaciro mani wahaye gusa wabura inkuru dohari hasi hari hasi wayibona inkuru ariko wavuze ati of course abazi ibintu byabo wa mugabo respect urumva bafite respect wamuhaye ugomba gutangirira ahandi n'abatarabyuma bazabyumva bro umuziki ugomba gutangirira iwacu uyu munsi niba mbona izi umwana wa Kabusunzu duhura nkabona ameze neza Imana ishimwe kuko nawe nabona ameze neza ntabwo ari bugire ishyari buriya sasa gusangira ubusa dutangira kugirana amashari ukavuga ngo buriya kubera ko Junior hari ngo yarangambanye ibyo Brian yambwiye ati iyo abantu bakennye baribana nabi niko bimeze ni urabona n'abana n'ibigarasha biba biri hanze ibyo bintu biba biri ni inzara umva ibigarasha ni inzara wese wowe urambwira ngo Kigali ngo nta mihanda haba twebwe dufite kimicanga umuhanda mushya urimo na jaride umuhanda ukorwa umunsi umwe imihanda ikarangira Kicukiro urahari dusigaye tuzamuka hejuru tukamanuka ni inzara yarambwiye ngo nujye ubona umuntu akurebye nabi ngo ujye umubaza ngo wariye Imana umuntu aragenda akavuga ngo ngo Kigali ngo nta muntu ugenda ngo saa 3 ngwego ngo saa 3 ngo wanyure ngo nta mutekano dukora ibitaramo muri ka free zone bikarangira saa 8 ni inzara nta kindi kintu gishobora gutuma umuntu akureba nabi ni inzara we kujya hari ukavuga ngo u Rwanda ngo nta mahoro rufite ni inzara genda nakureba nkaseka ntabwo se nk'uyu muji yewe dutandukanye na Junior saa 7 z'ijoro nashe kuri areti Nyamata nta muntu waneze uyu muntu ararezona ni inzara buriya Imana uzirinde inzara ahubwo nicyo dufite no gushima buriya cyadanje kiba gihari byose tuvuga hanga ndaturekarama tutanyuzwe aho tugeze naho gushima umuhanzi ameze neza itangazamakuru rimeze neza agasobanuye haje kucyo tumeze fresh umuntu yanenga ikiza n'ibingi twanu twavuze ngo mu gifaransa n'icyongereza yari burage umuswe tuba dufite intro nimba umuziki kano kanya tukagira na conclusion baduhaye sare y'umujyi wa Kigali urumva irimo free wifi reba nkwereke kuri ibintu by'ubuntu umusaza kuri ibintu by'ubuntu niyo mpamvu yagikoze uranyishyuza internet se kubera iki hari free wifi ibyo rufendeka yambwiye aho tuzacunge posti za Raki hafi ya zose ni ibiryo umusaza utuntu tw'ubuntu ibiryo umusaza akora speech ibintu bitegura coga yaravuze ngo abantu mufite restaurant mutanga serivisi mugaburira abantu ndabasabye ngo muzabakire neza iyo uhaze utekereza neza mubaze ngo wariye ntago Junior noneho ntarye afite icyo bita breakfast abantu baza amategeko ya breakfast bagende bayarebe breakfast nuba arashonje ndabizi nuba udashonje ariko noneho uzajya mu rusengero mu kiliziya mu musigiti barakubwira ngo mu ijuru
ngo hazaba hari imigezi itemba ubuki n'amata itemba amata ngo ibiti ngo biriho ngo pome ngo biriho imizabibu hari umuntu yakubwira ngo azaba ari urusengero rwiza tuzarya mujye kwirinda tugende mwana Jude wariye tujye kurya ubwo na birangirije mu bisorori ubwo nakafite wasi hariya tugiye kujya kurya ubu ni mpamvu n'umutima utari hano hafi tugende bro asante mwana kupa tugende. Où nous avons mis le Rwanda à l'honneur. Raoul a monté une délégation de 12 acteurs du Rwanda, dont le maire de Kigali, Dorcy Rugamba, que vous connaissez très bien, Carole, la dramaturge très très connue, Judo qui est ici présent, Chanel Irere et d'autres. Et cette première collaboration a beaucoup plu en Europe, en France en tout cas, parce que beaucoup étaient vraiment heureux d'apprendre davantage autrement, de découvrir autrement le Rwanda. Et donc nous avons décidé de quelque part de faire la même chose, en fait, quelque part, de se retrouver ici pour faire un événement beaucoup plus grand ensemble. Voilà. Bonjour à tous. Déjà, j'ai accepté dès la première seconde, les organisateurs pourront vous le dire, j'étais très excité et très heureux de venir ici au Rwanda. J'ai eu la chance dans ma vie de faire énormément de tournées en Afrique. J'ai commencé à faire des tours en Afrique il y a une vingtaine d'années. Sur mes premières dates, je me rappelle que je payais mon billet de ma poche parce que j'étais pas assez connu. Mais j'avais envie de venir chanter en Afrique parce que j'aimais cette ambiance, j'aimais cet amour, j'aimais cette chaleur. Et quand on m'a demandé de venir chanter au Rwanda, la première chose qui m'est venue à l'idée, à l'esprit, c'était enfin. Parce que j'ai pu faire le tour de l'Afrique, mais on m'avait jamais proposé le Rwanda. Je me disais pourquoi? Parce que c'était un pays francophone à la base. Et je sais que la jeunesse rwandaise aime énormément le rap français, on écoute beaucoup. Et je me disais enfin, en arrivant ici, déjà j'ai vu un pays magnifique. J'arrive toujours pas à comprendre comment vous avez pu faire ça en si peu de temps. Après tous les drames qu'a vécu ce pays, la façon dont vous avez su gérer, reconstruire ce pays, éduquer la jeunesse, éduquer les gens, c'est incroyable ce qui se passe dans ce pays. Je suis vraiment content d'être là, je voulais le dire. À toutes les personnes qui n'ont pas encore pris leur billet, qui sont hésitants à venir ce soir, nos problèmes, nos stress, vous allez kiffer ce soir, vous allez vraiment vous ambiancer. Moi, je ne suis pas venu pour rigoler. Je vais donner beaucoup d'amour ce soir, je vais prendre mon temps, je vais essayer de faire vraiment un bon show. Et je compte sur vous pour venir très nombreux. Mais je sens que ça va bien se passer parce que là, j'ai senti vraiment une bonne énergie. For all the young people of Rwanda, I know you don't speak English for a lot of people. I will try to explain this in English. I know my English is very bad, but I will try. I'm so happy to be there. I think tonight is going to be like an incredible night. So come with your friend, come dancing, and come enjoy. Fouini Babe is going to do the work tonight. I got you. Prochaine question, nous avons aussi avec nous, comme artiste rwandais. Dédié au racisme en France. Une autre question. Pourquoi aucun single avec Youssoupha ou Kerry James? Merci. Bon, je pense que le racisme n'est pas à l'origine de tout ça. Déjà, juste pour resituer un peu les conditions dans lesquelles vivent les immigrés africains quand ils arrivent en France, on est tous parqués dans des grandes cités et on est tous entre noirs et arabes. Donc, il n'y a jamais eu aucun racisme entre noirs et arabes dans nos cités parce qu'on n'a rien, on vit de rien, on se serre les coudes. On essaie de s'en sortir. Ma première petite amie, c'était une Malienne, et j'ai eu la chance d'avoir une belle petite fille qui s'appelle Fatima avec elle. Et je pense que dans ma vie, j'ai mangé plus de plats africains que de plats maghrébins. C'est la magie des cités françaises. Le racisme, les gens les vivent dans les grandes villes comme Paris, dans de grandes villes et dans des petites villes, mais dans les cités, on ne vit pas le racisme parce qu'on est tous des étrangers et on vit dans une cité. On n'a même pas le temps de se demander de quelle couleur est notre voisin. La
La seule chose qui est importante, c'est de se demander comment est-ce qu'on va payer la facture à la fin du mois. J'ai déjà fait des collaborations avec Youssoufa, et c'était vraiment un bon morceau qui s'appelle... Attends, il se passe quelque chose. J'ai fait Kerry James, c'est quelqu'un que j'apprécie énormément aussi, pourquoi pas peut-être un jour. Mais c'est juste pour répondre à ta question aussi. Le rap est déjà la musique des gens qui n'ont rien. Voilà. Le message que l'on véhicule dans nos albums et dans nos textes, et je parle pour moi depuis le début, c'est un message qui encourage la jeunesse, qu'elle soit issue de l'immigration, qu'elle soit africaine, qu'elle soit française, à se dépasser, à dépasser tout ça. J'ai écrit une chanson, je crois en 2010, qui s'appelle Africa, qui est vraiment une belle chanson qui parle aussi de l'Afrique. J'en ai écrit beaucoup, mais c'est clair que les jeunes nous prennent beaucoup comme modèle, surtout les jeunes africains et puis les jeunes de l'immigration en France. Et ils ont appris aussi à vivre ensemble et à dépasser son origine ou sa religion, sa culture, pour vivre ensemble. Et le rap est le modèle de ce vivre ensemble depuis des années, parce que les rappeurs sont de toute origine, de toute religion, et puis les jeunes les aiment, et les messages que l'on véhicule dans nos chansons sont souvent des messages d'espoir. Voilà. How do you feel to be part of this team, and then how do you feel to share the stage with the legend Lafouine? That's my first question for right now. And then I'll go back to Fast Justice. You back in Rwanda, I think you realized something. What can you tell us? How do you feel right now to be part of this parliament and to be back in Rwanda? And then the last question, you will assist me to translate to Lafouine. Je me rappelle plus de la question. La question, c'était les conseils que tu aurais pour la jeunesse rwandaise, africaine au large, sur comment... Pour les jeunes artistes, en fait. Pour les jeunes artistes africains. D'accord. Et qu'il n'y a pas que les jeunes qui font du hip-hop, qu'il y a aussi une autre génération qui est là depuis. Mais d'abord, pour rebondir en fait, sur ce que disait le monsieur, moi j'ai passé ces derniers mois à regarder la télé française et à regarder Éric Zemmour en train de dire qu'il fallait fermer les frontières françaises. Et moi j'étais devant ma télé et je me disais, il faut fermer les frontières africaines, connard. Parce que l'Afrique est tellement riche en talent, en ressources naturelles, tout, la façon dont elle est vendue dans le monde ne représente pas la réalité du terrain. Le jour où l'Afrique va fermer ses frontières, le jour où l'Afrique sera autosuffisante, là ce sera vraiment le changement du monde. Le tiers-monde, ce sera l'Europe. Et je prie pour être vivant pour voir ce jour-là. Ce jour-là où les migrants viendront d'Europe, ce sera drôle. Pour répondre à ta question, si j'ai un conseil à donner aux jeunes qui font du hip-hop, tout à l'heure j'ai entendu dire dans une question que la musique, ou le acting, ou que toutes ces disciplines étaient dures à mettre en valeur aux yeux de ses parents, aux yeux de ses aînés, parce que ce n'était pas un vrai métier. Et moi je vais dans ce sens-là. La musique n'est pas un vrai métier. La musique c'est un amour, c'est une passion. Moi je faisais 3 travails en même temps. Je me levais le matin, j'allais travailler à la station essence, je mettais des sons dans la voiture des gens. Je finissais, j'allais travailler, faisais la plonge dans un restaurant avant d'aller faire de l'animation. J'ai jamais considéré que la musique était un métier. La musique est une passion, c'est quelque chose qui t'anime, c'est quelque chose dont tu penses quand tu te réveilles et dont tu penses avant de dormir. Tu veux devenir une star, tu ne fais pas de la musique pour gagner de l'argent, tu fais de la musique parce que c'est en toi. Tu as envie de transmettre une émotion, tu as envie de faire transmettre un message particulier, tu n'as pas envie spécialement, tu ne penses pas à gagner de l'argent au départ. Et je pense que c'est quand tu penses comme ça que tu finis par faire quelque chose. Quand tes parents te disent lève-toi le matin, tu vas aller travailler pour avoir des bonnes notes, il faut aller chercher ces bonnes notes. Il faut se lever, se bouger dans la vie. La musique, ça peut être juste une passion à côté. Son petit rêve secret qu'on essaye de faire grandir.
Et c'est là où il y a beaucoup de jeunes aujourd'hui, à cause des médias, à cause des réseaux sociaux surtout, qui vont en studio enregistrer une chanson et se dire je vais arrêter l'école, je ne vais plus travailler, je veux devenir une star. Moi, mon fils, il vient me voir comme ça, je mets une gifle dans sa gueule. Je lui dis reviens me chercher des bonnes notes à l'école et peut-être que je t'achèterai un micro. C'est ça la réalité de la vie. C'est ça que j'ai envie de dire aux jeunes. Déjà, les rappeurs arabes, noirs, on en a trop. Maintenant, on veut des avocats, on veut des juges, on veut des docteurs, on veut des chirurgiens, on veut des gens qui pèsent dans cette société, on veut des ministres, c'est ce qu'on veut. Et la musique, elle sera toujours là. Mais la musique, elle sera réservée aux jeunes qui ont du talent et qui considèrent cette musique avant tout comme un rêve, passion. Donc c'est le message que je veux donner aux jeunes, c'est le conseil que je veux donner aux jeunes. Et ensuite, la dernière chose que je voulais ajouter là-dessus, c'est qu'aujourd'hui, la musique africaine, elle est en train de subir un grand changement, un très grand changement, grâce à toutes les plateformes de streaming et grâce à Internet. Et la préoccupation première des jeunes ici au Rwanda, c'est de supporter leurs artistes locaux. Parce que tu deviens un grand dans le monde que déjà que si tu es un grand chez toi. Donc à tous les jeunes rwandais, supportez vos artistes locaux, essayez de les écouter, de les mettre en avant, à toutes les radios locales, à toutes les télés, au lieu de mettre Lil Baby ou Da Baby, mettez les artistes locaux, essayez de les mettre en avant pour essayer de leur offrir une chance.